Kuri uyu wa gatandatu tariki ya 26 Gashyantare umwaka w'2022 nibwo haza kumenyekana abakobwa 20 bari buze gutoranywa bakomeze mu mwiherero bootcamp mu rurimi rw'Icyongereza. Icyo wamenya ni uko kugeza ubu batatu ari bo bayoboye abandi mu majwi, aba nabo bakaba bakomeje guhatanira imyanya 2 yo kujya mu mwiherero. Mu gihe habura amasango hatoranywa abakobwa bazajya mu mwiherero, Ruzinda na Kellyan ni uyoboye bagenzi be mu majwi, afite amajwi ari hejuru y'75%. Kuri uyu wa gatandatu tariki ya 26 Gashyantare umwaka w'2022 nibwo haza kumenyekana abakobwa 20 bari buze gutoranywa bakomeze mu mwiherero bootcamp mu rurimi rw'Icyongereza. Icyo wamenya ni uko kugeza ubu batatu ari bo bayoboye abandi mu majwi, aba nabo bakaba bakomeje guhatanira imyanya 2 yo kujya mu mwiherero. Mu gihe habura amasango hatoranywa abakobwa bazajya mu mwiherero, Ruzinda na Kellyan ni uyoboye bagenzi be mu majwi, afite amajwi ari hejuru y'75%, akaba akurikiwe na Nshuti Muheto Divine ufite amajwi ari hejuru y'71%. Uwa gatatu akaba Mutabazi Singizwe Sabine ufite amajwi ari hejuru y'70%. Aba bakobwa batatu bagaragara nk'abamaze kwanikira abandi mu buryo bugaragara, bari guhatanira imyanya 2 y'abatowe kurusha abandi. Ababiri batowe cyane bazahita binjira mu mwiherero nta yandi mananiza. Uretse ababiri, abandi 18 bari buze gutorwa mu birori biri buze kubera igikondo muri Expo Ground ku mugoroba nyine wo kuri wa gatandatu tariki ya 26 Gashyantare 2022. Wamenya ko mu bakobwa 70 ari bo bari guhatanira imyanya 20 yo kujya mu mwiherero wa Miss Rwanda 2022. Muri iyi hakabamo 2 y'abatoye kurusha abandi bagomba gutambuka nta yandi mananiza nyine nk'uko twabivuze. Iri rushanwa bitandukanye n'umwaka ushize rizitabirwa n'abakunzi b'imyidagaduro, aho kwinjira muri ibi birori ari amafaranga 20,000 mu myanya y'icyubahiro n'ibihumbi 10 mu myanya isanzwe. Icyo wamenya ni uko Miss Rwanda umwaka w'2022 yitabiriwe n'abakobwa mu ngeri zitandukanye ndetse babashije kwitinyuka cyane, aho usanga bamwe muri bari bato ariko banafite imishinga ikomeye cyane ari nayo iri buze kubafasha mu ijonjora ribanza rizasiga abakobwa 20 abazajya mu mwiherero. Ku buryo uyumva ukaba wumva ari ba rwiyemezamirimo bakomeye b'ejo hazaza, bamwe muri abo bakobwa bafite imishinga ikomeye harimo Mugabe Kazi Ndahiro Queen w'imyaka 19, akaba ari umwe nyine wakobwa bari guhatana. Uyu mukobwa muto yasoje amashuri yisumbuye, akaba avuga ko kuva akiri umwana yashakaga kuba nyampinga w'u Rwanda, akavuga ko yatekereje kuza muri Miss Rwanda umwaka ushize ariko bikaba bitaramukundiye kubera ko atari bwasoze amashuri ye. Akaba rero yarasoje ubu ngubu akayizamo, akaba afite umushinga wo guhagarika ihohoterwa rikorerwa abakobwa ndetse n'ikandamizwa ribakorerwa. Yavuze ko uyu mushinga awutekereje nyuma w'ubuhamya yagiye ahabwa na bagenzi be bamubwiye ko bagiye bakwa ruswa ishingiye ku gitsina. Uretse ibi kandi hakaba ngo hari imyumvire y'abantu bafite ku bagore yo kumva ko badashoboye. Yavuze ko agamije guhagarika ubusumbane bwose bubaho nko mu mishahara mu kazi, aho umugore ahembwa make mu gihe umugabo ahembwa menshi kubera ko ari umugabo. Ikindi hari ukuntu umugabo yatandukanye n'umugore bifatwa nk'ibisanzwe, ariko umugore yatandukana n'umugabo akavuga ngo yananiwe urugo. Avuga ko asanzwe yemera feminisme, akaba n'umufeministe, ariko akaba atemera uburyo abantu babifata rimwe kubera ukuntu bamwe muri bo bitwara bakita abagabo imyanda n'ibindi. Ati abantu bafata abafeministe nk'ingare, abagore badashobotse bananiwe urugo n'ibindi, kandi atari ko biri. Feminisme njye nyifata nko gushyigikira uburinganire hagati y'umugabo n'umugore, nanjye ndabyemera ndi umufeministe. Undi mukobwa ni Iradukunda Christine w'imyaka 20 yavuze ko yagiye muri Miss Rwanda ashaka kugaragaza ibitekerezo bye bishobora guteza imbere igihugu kubera ko ku myaka iri imbere yifuza kuzaba umwe mu batanze uwo musanzu. Iradukunda asobanura ko ashaka gutanga umusanzu mu iterambere ry'igihugu kubera ko mu myaka mike iri imbere ashaka kuba umwe mu bakoze icyo gikorwa. Muri make ashaka kuba igisubizo. Uyu mukobwa we afite umushinga ujyanye no kubungabunga ibidukikije. Naho Isaro Nadia nawe uri mu bahatana muri iri rushanwa, uyu mukobwa avukiye Gisenyi nawe afite imyaka 19, avuga ko umushinga we ari uwo gukangurira abantu gusoma. Ati nuko ibitabo byihishamo ubumenyi bwinshi bitwongerera ubumenyi ndetse no gufasha kwiyungura ubumenyi
mw'itumanaho avuga ko mu mushinga we ashaka gukorana na Minisiteri y'Uburezi y'Umuco ndetse n'Urubyiruko mu gikorwa cyo gukwirakwiza amasomero ahatari ariko cyane cyane mu cyaro no kongera ibitabo ku bafite ubumuga bwo kutabona. Naho Tuje Kelly ufite imyaka 21 we yasoje kaminuza mu bijyanye na Industrial Design avuga ko icyatumye aza muri Miss Rwanda 2022 ari uko yabikundaga ariko n'ubwo yageraga isoni ubwa mbere abyifuza ngo ntabwo ari yakarangije amashuri ye yisumbuye nyuma hakomeza kuzamo kwitinya ariko uyu mwaka 2022 nibwo afashe umwanzuro aza kwitinyuka. Utuje Kelia avuga ko afite umushinga ujyanye no kubungabunga ibidukikije yifashishije ibishingo bikomoka ku myanda ku buryo byakifashishwa hakorwa imyambaro. Ati hakorwa imyambaro ariko iri ku giciro cyo hasi. Afite na gahunda yo gutangiza charity store izajya yifashishwa n'abantu bashaka gutanga imyambaro ku bantu babakeneye. Uwaje neza Peggy ufite imyaka 19 nawe uyu mukobwa yasoje amashuri yisumbuye mu bukerarugendo avuga ko yakundaga irushanwa rya Miss Rwanda kuva kera akafite umushinga wo gushishikariza abantu kuboneza urubyaro cyane abo mu byaro. Akavuga ko nko mu byaro bakunda kubyara abana benshi badafitiye ubushobozi icyo gihe abana ntibige neza ndetse n'umugore ntabashe kujya mu kazi. Uretse ibyo umukobwa avuga ko azashishikariza abana b'abakobwa n'abagabo kuboneza imbyaro akifashisha abaganga b'insobere mu bikorwa bye. Nzamukosha Shema Patricia nawe uri muri Miss Rwanda 2022 umukobwa ufite imyaka 19 uyu mukobwa asanzwe afite societe ikora imyambaro ya Inkindi Design ndetse imyambaro irimo niwe uyikorera. Avuga ko afite umushinga akoze akaba ashaka gufasha urubyiruko gutera imbere kubera ko nyine n'igihugu cyacu cy'u Rwanda kiri gutera imbere. Avuga ko ashaka gufasha abantu badafite aho baba n'abatarasoza amashuri yisumbuye. Ishimwe Stacy Agree ufite nimero 18 bavuga ko yatangiye gukunda irushanwa ubwo Kayibanda Aurore yegukanaga ikamba arikunda birushije mu mwaka 2014 ubwo Akiwacu Colombe yegukanaga ikamba umushinga w'ujyanye na gahunda yo gushishikariza imiryango kwita ku mikurire y'abana. Avuga ko ari gahunda yari isanzwe ihari ariko imbaraga zikagenda ziba nkeya. Akavuga ko ibigo mbonezamikurire bihari ari bike ndetse n'imyumvire y'ababyeyi ntabwo irazamuka ku buryo abana babo bajyanwa muri ibyo bigo. Gate Serenita akavuga ko umushinga we ujyanye n'ubukerarugendo. Akavuga ko ashaka gutangiza urubuga rw'abantu bashaka kureba ibyiza bitatse u Rwanda. Ati hari na Visit Rwanda hakaba na Tembera u Rwanda. Nyuma ya COVID-19 ubukerarugendo bwaragabanyutse rero nshaka gukora application izaba iriho ahantu hose ho gusura mu Rwanda amahoteli bararamo ndetse n'ibindi. Nshaka no gushyiraho ibintu biranga umuco nyarwanda. Yavuze ko iyi application ishobora kutagera kuri buri munyarwanda cyangwa buri munyamahanga ariko amafaranga azajya avanwamo amwe namwe azajya afashishwa bakeneye. Uyu mukobwa ukunda kwandika yitabiriye amarushanwa y'abanditsi yahuje abatuye mu bihugu bigize umuryango Afrika y'Uburasirazuba. Yahagarariye u Rwanda muri irushanwa mu mwaka 2016 naho umunganyi nka Jessica w'imyaka 26 wasoje kaminuza muri Human Resources Management avuga ko afite umushinga wo kwigisha abana bifashisha gukina ibyo bita mu ndimi z'amahanga. Avuga ko yawutekereje kubera akazi k'abana bakunda gukina. Ati nakuze nkunda ibintu byo kwiga ariko uburyo twizemo hari aho wagera ugasanga ibintu birakugora. Nawutekereje kuko nzi ko abana bakunda gukina ku buryo bize banabikora byabafasha. Avuga ko mu gushyira mu bikorwa uyu mushinga we azanafatanya n'ibigo bitandukanye.